Ubu butumwa mubugezwaho na Ministry of Unlimited Holy Ghost. Muri kumwe na Mahoro Dieu d'amour. Umuzingo ni uwa kabiri witwa kuza kubwami bw'Imana. Ubuntu n'amahoro bituruka ku Mana Data wa twese watanze umwana wa Yesu Kristo, ndetse no kuri Yesu Kristo witangiye ibyaha byacu, ndetse no kumwuka muziranenge ukumana natwe, ukubeho wowe n'abawe ndetse n'ibyawe byose. Icyigisho cya 330 umukoresha n'umukozi we nibyo tukiri kwiga. Reka dusenge. Dushyize hejuru izina ryawe mu Imana Data twese tuguhaye icyubahiro. Uri Imana igira neza, uri Imana ikomeye, uri Imana itavangiye, uri Imana itavangirwa, uri Imana itavangavanga, izina ryawe niryubahwe. Ubwami bwawe nibuze kandi ibyo dushaka mu Imana ari byo bitubaho mu isi nk'uko baho mu ijuru. Turasenga cyane ngo Uwiteka mu Imana igira neza. Mwemana ngo umwuka wera amanukire gufungura amatwi yacu, amaso yacu, ibitekerezo byacu n'imitima yacu, kugira ngo twumvire kandi dukire mu bikorwa ibyo tubwirizwa nawe mwayo Imana Data wa twese. Turasenga cyane ngo duhe guca bugufi mwemana kugira ngo tuyorwe na mwuka wera mu byo dukora byose. Mu izina rya Yesu Kristo ijambo riratubwira ngo abayorwa n'umwuka wera nibo bana b'Imana. Natwe turasenga ngo Uwiteka uduhe kuyorwa na mwuka wera mu byo dukora byose. Urakoze kuri Imana igira neza kandi uri Imana ifite ubushobozi. Mu izina rya Yesu Kristo dusenze twizeye. Urakoze Data wera. Amen. Uyu munsi turasoma muri Yobu ibice 13:1-13 kugeza ku 15. Biratubwira ngo niba narahinyuye urubanza rw'umugaragu wanjye cyangwa rw'umuja wanjye igihe bamburanyaga, none ubwo Imana ihagurutse nabigenza nte? Mbese yangenderera nayibwira iki? Cyoye yandemye mu nda ya mama, so yamuremye, yaturemye mu nda za mama simwe. Ibyo bimwe bice 13:1-13 kuza ku 15. Umusore wiga ku cyiciro kivuga ngo uburenganzira bw'umukozi. Intambwe ya mbere yo guca bugufi niyo ituma umuntu atera intambwe ya mbere yo gusobanukirwa uburenganzira bw'umukozi we. Iyo ntambwe iterwa iyo umuntu amenye ikintu kimwe cy'ingenzi. Umukozi n'umukoresha baremwe n'Imana imwe. Nuko gusa umukoresha aba yaragize amahirwe akabona amafaranga kuruta umukozi we. Ndabyita ngo ni amahirwe. Uwiteka Imana ni uzaca urubanza abazima n'abapfuye. Azazana mu rubanza umurimo wose n'igikorwa cyose mu rubanza, kandi azacira urubanza igikorwa n'impamvu yatumye gikorwa. Imana dutabare cyane. Ntuzigire na rimwe wirenganyiza cyangwa ngo uteshe agaciro ikirego cy'umukozi wawe. Umukozi wafite uburenganzira bwo kukugezaho ikirego no kukubwira ibyo abona udakora neza bimubangamira mu gusohoza inshingano ze. Kandi nawe nk'umukoresha ufite inshingano zo kumva no gusobanukirwa no gukemura icyo kibazo mu kuri no mu gukiranuka. Ugomba kwirinda kwibana agasuzuguro. Imana ntabwo ibikunda kandi Imana ntabwo ibishaka. Mu Bakolosayi ibice 4:1 biratubwira ngo bashebuja mugire imbata zanyu ibitunganye n'ibikwiriye, kuko muzi yuko namwe mufite shobuja uri mu ijuru. Ibyo biri mu Bakolosayi ibice 4:1. Ubica amatwi ngo tumva gutaka k'umukene, nawe azataka kandi ntazumvwa. Ibyo biri mu Migani ibice 21:13. Ikindi kintu cya kabiri ni uko ugomba kwishyura abakozi bawe kandi ukabahembera igihe. Ibibazo byose wagira, ibyo waba ukeneye kwishyura byose, ibihembo by'uwagukoreye ntabwo biba biri, ntabwo biba bikiri ibyawe. Kubigumana ukarenza amasaha 12 uba wamaze kuba umujura. Mu Barewi ibice 19:13 biratubwira ngo ntugahate umugenzi wawe, ntukamunyage. Ibihembo by'umukozi ubikoreye ntukabirarane. Ibyo biri mu Barewi ibice 19:13. Aha niho abakoresha bamwe babyicira. Bibwira ko guhemba abakozi babo ari nko kubagira faveri, ku buryo bahemba igihe bashake bamaze kwishyura ibindi bintu bibishakira. Iryo ni ikosa. Nta wumvikana umushahara n'umukozi ngo amubwire ngo mu byo azamuhemba azanamuvangiramo ibibazo bye bwite. Dore uwo mukozi wawe aba yasize ibibazo bye inyuma akaza kugukorera. Nawe ukwiriye kwirengiza ibibazo byawe ukamuhembera igihe. Ubwo rero ukoresha uko ushoboye kose kugira ngo ube umukoresha w'indahemuka udashaka inyungu ze gusa, ahubwo unashaka inyungu z'abakozi be. Imana ishimwe cyane. Reka dusenge.
turagushimye mpa imana data twese turaguhimbaje izina ryawe niryubahwe iteka ryose ubwami bwawe gusa ari bwo butuza iteka ryose kandi mu izina rya Yesu Kristo ibyo dushaka mu isi ari byo bitubaho data wera turakwinga cyane ngo tumaze kumva ijambo ryawe witeka mu imana data twese kugira ngo twuzuze guca bugufi kutubashira rw'abakozi bawe abakozi bacu bibakwiriye ibihe byose kandi mu imana ntitugarukiriza aho ngaho ahubwo mu imana uduhe no guca bugufi guhagije gutuma tudashaka inyungu zacu gusa aho dushaka n'inyungu zabo dukoresha izina ryawe niryubahwe data ubushake bwawe bikomeza kutubaho kandi mu izina rya Yesu Kristo ubwami bwawe bukomeza kutuzaho mu izina rya Yesu Kristo senza twizeye urakoze mana amen. Icyitonderwa cy'umunsi turagisanga muri Yakobo ibice bitanu murongo wa mbere kuza kwa kane aho bitubwira ngo ngaho yemwe batunzi mwe nimurizwe muborozwe n'ibyago mugiye kuzabona ubutunzi bwanyu buraboze n'imyenda yanyu iriwe n'inyenzi izabu zanyu n'ifeza zanyu ziwe n'ingese ingese yazo niyo izaba umugabo wo kubahamya izarya imibiri yanyu nk'umuriro mwabitse ubutunzi bwanyu munsi mu minsi imperuka turi ibihembo by'abasaruzi basaruye imirima yanyu ibyo mwabimishije uburiganya birataka kandi umuborogo wabo basaruzi binjiye mu matwi y'Uwiteka nyiringabo ibyo rimwe Yakobo ice bitanu murongo wa mbere kugeza kuwa kane Uwiteka guha umugisha bwo kwifatanya natwe Uwiteka guha umugisha bwo kumvira ijambo ry'Imana ndagusaba umugisha ku Mana ngo Uwiteka Imana ikugire neza Uwiteka kuza umwuka wera Uwiteka kuza ijambo ryera Uwiteka akuze gukiranuka Uwiteka akuze gutungana Uwiteka akuze guca bugufi Uwiteka akuzuze kwera Uwiteka akuze kwizera mu izina rya Yesu Kristo ndakwingira ku Mana ngo Uwiteka akuze guca bugufi gutuma amatwi yawe afungukira n'umutima wawe ugafungukira kwemera kuyorwa n'umwuka wera mu izina rya Yesu Kristo uyorwe na mwuka wera ku manywa n'ijoro mu byo ukora byose mwuka wera kuyobore Imana ibane nawe Imana ikugire neza kuko kwakwiza kukubeho kandi mu byo ukora byose Imana ikugire neza mu izina rya Yesu Kristo ngusabe nizeye Imana iguhe umugisha amen. Ushobora kudusura kuri urubuga rwa Facebook cyangwa rwa YouTube ugasangiza inshuti n'umuryango wawe ijambo ry'Imana buri munsi haba ari ikigisho soma kandi wumve buri munsi ijambo ry'Imana bidashidikanywaho urabona uko kw'Imana mu buzima bwawe Yesu aguha umugisha kubwo kubana natwe imbuga za internet wakoresha mu kudusura urazisanga munsi ya video ubutumwa butegurwa na Ministry of Unlimited Holy Ghost mwabugezwagaho na Mahoro Dieu d'Amour ubuntu n'amahoro bituruka ku Mwami Yesu Kristo bikomeze kubana namwe kandi umwuka wera ababashije gukomeza gukora ubushake bw'Imana mu buzima bwanyu bwa buri munsi amen.